Umva, niba wumva ubihaze, ufata utwawe ugende, ubundi Eh, madamu, ndabimenya. Kumbwiye sawa, vaho mfata imyenda Nongere yanjye nkubwire ngende. ikintu, ntuzongere no kungarukira hano. Akira n'ibindi byawe. Sha. Urabizi byase ngo nzabyambara. Abagore nkamwe mu rutwaro tutabashaka. Aho madamu ukaba yatinze kubyuka. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe madamu. Nonese ko uyu munsi waryamye kare? Ko nabishakaga ese, nari kubyuka ngo nkore iki? Numva ndushya nawe no mu nzu numva hari abahashyushye, ko nshaka kwicara hanze, se wajya ukanzanira ibyo kurya nkabanza? Barya si ibyo watetse. Ariko nasize amafaranga ngo uhahe. Kuki se utaba wabimbwiye kare? Ntabwo wambwiye ibyo turi buhahe ngo duteke, kandi iyo ntetse ibyo nshaka urantunganya. Madamu, njyewe ibi bintu ndabihaze, ndabihaze. Njye ntabwo nakomeza kubana nawe gutya, ntabwo byashoboka, nta nubwo byashoboka. Ntabwo nzajya nkusigira amafaranga yo guhaha ngo nze nsange watetse, njye ngiye mu kazi, nindagiza nze nicwe n'inzara. Umva, niba wumva ubihaze, ufata utwawe ugende, ubundi Eh, ndabimenya. madamu, kumbwiye sawa, vaho mfata imyenda Nongere yanjye nkubwire ngende. ikintu, ntuzongere no kungarukira hano. Sha, nanjye sinzagaruka rwose, nigenda. Genda, genda, ufata ibyawe ugende. Madamu, nagukodeshereza amezi 5 inzu nawe ndayigusigamo, ngomba kugenda rwose nkajya ahandi. Umva, gira vuba ugwanindiye, gira vuba wanindiye. Ndagutindira sura umusarane. Oya, gira vuba icyo ari cyo cyose, ariko ugire vuba umvira aha ngaha. Ntureba igihe uzankenera sha. Wangukenera? Ntabwo nzagukenera. Urugendo rwiza. Turashize. Madamu, uzankenera, ariko ukagenda uretse sha, uzankenera utakimbona. Urugendo rwiza. Ndagenda nyine. Eh, buretse ndebe ko hari ibyo wasizemo. Gira vuba vuba ariko ngende. Dore n'ibindi, akira, akira n'ibindi byawe. Sha. Urabizi byase ngo nzabyambara. Abagore nkamwe mu rutwaro tutabashaka, ndagenda. Bitware, bitware. Ndagenda. Ntabyo nyine, genda. Ubwo b'iki gihe mani kamamagara undi, ntabwo najya kwirarana hari ahantu njyenyine. Hano we. Hello? Hello? Meza bite se? Ni sawa. None se ko ngushaka ubu nakubona? Eh? Ko nagushakaga ubu nakubona? Ubu ngubu. Ubu ngubu nona? Eh. Kuboneka aho nabonetse. Sawa, ngaho ngwino duhurira ahandi nyine tujya duhurira. Eh. Eh, uze nkubwire. Eh, nta kibazo. Eh, ndanagukumbuye. Eh, nanjye ndagukumbuye. Ugeze hose? Eh, nanjye ndi mu nzira ngiye kukugeraho. Umugabo wanjye aranaye, nanjye ngiye gushaka undi. Ntabwo naba muri iyi nzu yanjye nyine pe. Ndibutse hari undi musore wanshakaga, reka nze muhamagare. Undi muntu umuhamagara. Hello? Hello. Meze bite? Meze neza. Amahoro. Ni amahoro. Wanyimenye se? Nakumenya se? Urumva nakuyoberwa umukunzi wanjye wa hafi? Umeze ute se? Meze neza. Urankumbuye se? Uracyankunda. Gusa ubwo numva nakwanga nkagushyira he koko? Wowe uri uwanjye kandi umuntu mu mutima iteka ryose. Kena se? Ugira akantu kamwe. Kambwire, nta kibazo. Uhari? Yego ko ndahari, ndi wese. Okay, nase waza ku. Ufite umwanya nkaza kumusura ko mbishaka. Urayisha, Shaka dukore hivi na hivi. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Aheza nuko twajya ahantu ngiye nkunda. Ahantu ukunda? Eh. Niwe mbwira twumve. Hari ahantu h'ibanga njyewe mba nzi, waza tukajyayo nta kibazo. Okay, sawa. None se wa mugabo wawe ntawe uhari? Nawe uhari. Ah, ubwo ya. Ko nawe muzi agira amahane. Ah, nyine amahane yiwe yayubuye ahita agenda. Si ubundi bwo yaba hari yandusha imbaraga namukubita. Wanamukubita, ariko nonse ko nta mbaraga yigirira, nanjye ndamunesha maze. Ntago ko uramunesha, ariko utazankubita ha uko umunesha njye utazankubita, njye nkurusha imbaraga. Ni wowe urazindusha nyine, ntabwo nakunesha. Umutima wanjye nta kibazo, uze kuza tugende ikibabu. Ah, kanitegure. Kibizu se hafi aho nyine. Sawa. Si ubwo nta n'akabizu wanankubita? Eh? Nta n'ikibizu wanankubita nk'umuntu dukundana? Bizu na. Urakoze. Sawa. Sawa sawa. Se chéri, ahantu nsohokanye ni he? Genda urayishimaza, ahangaha ni inzira ijya, ariko ntabwo urashyira imbere. Wow, ni heza. Twishimiye rwose. Ahubwo nakishimiye ya nahishimiye ahantu ni heza, ahubwo buri gihe tujye dusohokera hano. Cyane nta kibazo, bari bagusohokana, ahubwo reka mpamagare seriveri avugane ibyo. Nta kibazo. We seriveri, seriveri, bamerayo seriveri we! Naje. Abakiriya beza, tubafashe iki? Hari iki cyo kurya? Cyo kurya hari igitoki, ariko burusheti karahari. Kugeza n'igitoki. Aho ikintu nibaza, ari weho n'uyu nguyu uje kugurira undi ni? Birakureba. Wowe banza umbwire sha. Ase ko ushinzwe hano guseriveri? Najya uje kwikopesha abantu nka mugenda ngenda mbizewe. Genda none, genda uzanire ibyo musaba, n'umuti fagitire nka icyo mwishyura, ukoresha icyo ushaka. Genda uzanire ibyo musaba. Ndizera ko muwe mushobora kujya kuryama. Abakozi nkamwe kandi zabwira abashoboza mbirukana. Icyo uza sha, nizere ko utajya kuryama ugashyiraho n'urwego. Cyane ibyo ugenda akahambirwa. Hambirwa nawe utabonutse mbese. Shisha, ubundi ubwo nakwishyura ubundi. Ega mwihangane, ega nanjye ndimbo njya kukurya nose boss ko nta kintu aba yamariye, ega mwihangane. Ase ubundi kabanza nkubaza, ubundi ubu nk'ibi bitoki biriho ibirungo? Mu kirungo cye kiriho. Ase inyanya zarabuze? Ega nawe tuzihe, nacyo kibazo. Dore ahubwo si n'ikirungo gusa, menya wasizeho n'ubunyobwa. Buri wese mu mushyiraho n'agasenda kugira ngo muze guhita mukora ibintu bya ivi na ivi nyine. Ivi na ivi se n'ibyo ubishinzwe wowe, ko ushinzwe guserivisi, kumenya ibyo umusaba? Wambwa ubu waje kwicara hano nta kindi kintu cyakuzanye. Ndi imbere mva hejuru wanyana y'ibwaho. Nawe uri imbwa y'imbwa mbesire. Ibyo muri. Ariko naza kukwirukanisha. Abo njya mva mvunyice nigendere ubundi. Mva hejuru nyine udatuma bitanamanuka neza. Wa mugabo nkwiyamye, wanatuma ngiye mbisubizaho nimba ari ibyo ngibyo ngewe. Kandi unakanga kwishyura ukabisubizayo. Ah, murye mumpereze amafaranga nigendere. Mve mva hejuru wabwaho, rebera ibitoki byarumye, ibyatsi, ibiki mana. Chéri, wihangane nyine, abaseriveri n'abandi ko bateye. Nonse kare ko bameze ntacyo twirira. Tangira kamaze nyakakira. Appétit. Chéri nyine, reka nanjye manze mutamike. Uzingira unene nawe. Oya, ntabwo bikwiye, ziryoshye. None se ko umuntu uzanye n'ibikapu, ntabwo tuzasubirayo vuba? Akareka, ntabyo gutaha vuba. Twahaje ngo tuhabe, ntabwo twaje ngo tuzasubireyo vuba. Ahubwo dukomeze tugende. Nta heza. Abantu nyine kamanze rero, uriya muntu hariya aza kwereka aho tugiye. Ntacyo. Umva se kado. Yego boss. None se hano ntabwo watwereka ahantu turuhukira, ko ndi kumwe n'umuntu hariya? Baruhukira hariya, ariko si muraruhuka ntacyo kujya murafata bose. Ziba aho ngaho se, njye ko ndi mu mwaka aho ndi buruhukire, nje mwaka ibyo kurya. Si muraruhuka mutari? Ibyo ngibyo rero turabikubwira ari uko tumajije kuhagera aho turi burare. Aho muraruhukira ni hariya. Baje kubyemeza ikibazo. Bamwereke. Bashyira ahantu hamwe. Mbega uko nta soni ku mugabo wanjye! Wowe wamva. Reka nkubwire. Ni ibihe mpamvu wowe unsohokanye umugore? Wowe bwira, kuva ryari? Wowe wambwa ari wowe umugore wanjye nawe. Nawe bwa. We.